Kujambu cyo ku butaka cya DP World giherereye I Masaka mu mujyi wa Kigali bamwe mu bakozi b'iki kigo barapakurura imizigo irimo ibicuruzwa binyuranye abantu babatumije abandi barabishyira mu bubiko aho bitegereje ababitumije ko baza kubitwara mu ntangiriro za gahunda ya guma mu rugo hagamijwe kwirinda icyorezo cya COVID-19 imirimo y'iki cyambu yaragabanyijwe abakozi batangira gukora umubyizi umwe gusa bava saa moya z'igitondo bakagira saa 12 z'umugoroba gusa kuva mu cyumweru gishize bongeye gukora nk'ibisanzwe hagakorwa imibyizi ibiri kandi akazi kagahera saa moya z'igitondo kakagira saa 6 z'ijoro abifashisha iki cyambu bemeza ko ibi byabafashije mu minsi mike twahise dutangira kujya dukora neza muri iyo sisiteme konteneri zikaza tugapakurura icyo gihe twasohoraga ibicuruzwa bya essentials gusa harimo imiti n'ibyo kurya ariko nyuma ho douane yaje kutwemerera yuko dusohorana nan essentials ibicuruzwa byose hashize nk'ibyumweru bibiri ubu rwose service iragenda neza iki kibazo kiba tudafite hano hantu byari kuba ari ikibazo gikomeye cyane kuko ibicuruzwa byari kuguma hanze kuko ntabwo byari kubona aho bikwirwa hano rero hari umwanya munini umuyobozi mukuru wa DP World Summit Barawad avuga ko mu ntangiriro za gahunda ya guma mu rugo habayeho imbogamizi dore ko ubuhana kora 50% gusa by'abakozi there is some inconvenience but it comes with these kind of emergencies mu bihe nk'ibi bidasanzwe ntabwo habura imbogamizi ariko tugerageza kubihuza n'imikorere yacu ikindi kandi ni uko abakiriya bitaborohera kugera hano bitewe n'amabwiriza yo kuguma mu rugo bigatuma bataza kugenzura cyangwa gutwara ibicuruzwa byabo tunafite ikibazo cy'abakozi bake muri gasutamo ariko buri wese agerageza gukora nk'ibisanzwe kugira ngo ibintu bigume ku murongo ubuyobozi bw'iki cyambu kandi buvuga ko ibicuruzwa cyakiraga ku munsi mbere y'icyorezo cya COVID-19 byagabanutse ku rugero rwa 50% ariko kandi ngo kuri ubu bisa n'ibyongeye kuzamuka bitewe n'ingamba zikomeje gufatwa icyambu cya DP World cyafunguwe ku mugaragaro mu mwaka wa 2019 gifite ubushobozi bwo kwakira konteneri 50,000 ku mwaka kikagira na parikingi ishobora kwakira imodoka 200